ni impunzi z'abanyekongo ziba mu nkambi y'agateganyo ya Nkamira iherereye mu murenge wa Kanzinzi wa karere ka Rubavu zaramukiye mu myigaragambyo zivuga ziti ubwo umunyamakuru wa BTN TV yaganiraga namwe mu baturage b'abanyekongo bahunze amasasu basukwagaho na leta bamutangarije cyabatiye kuramushya mu myigaragambyo bagira bati baduhagaritswe no kuvuga ngo twamagane ubwo buyobe bw'ubutegetsi bumeze butyo butunyaga ibyacu tutarabiriganije ariko bakifuza kubituriganya ubwo umuryango wanjye gusa wonyine napfushije abantu batandatu mu buryo butandukanye bagenda bicwa kandi batazira kuvuga ngo hari icyaha bakoze ahubwo bakazira ko bitwa abatutsi inka zanjye ziherutse kunyagwa mu kwezi kwa munane n'iz'abandi bagenzi bacu nyinshi n'uyu munsi n'izasigaye ziracyagenda n'abasigayeyo baracyicwa bityo rero nicyo gitumye uyu munsi twahagaze nk'abamagana icyo kintu kugira ngo gikurweho asigaye natwe tubone umutekano dusubire iwacu tubeho nk'uko byari bisanzwe yewe nitwa Kamufoza Ingabo naturutse muri Noro Kivu Imasisi twaje na bagenzi banjye bose tuza duhunze amasasu ya guverinoma n'abamutabara abaje bita ngo baje guca hagati ahubwo bakazara bicanye nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo ari abaturage b'iki gihugu batumva impamvu leta ya Congo ikomeje kubamenesha no kubagira nabi aho kubafata kimwe no kuba uburenganzira busesuye ku gihugu cyabo nkagenda umusaza mfite imyaka 72 navukiye muri Congo na data umbyara niho yavukiye sokuru niwe ntaza aho yavuka ariko data yavukiye muri Congo nanjye niho navukiye nkanjye mfite imyaka 76 navusine n'umunani mvukira muri zone ya Masisi muri groupement ya Matanda data yavutse muri 14 avukira muri groupement ka Muronza ubwo nicyo kingaragariza ko ndi umukongomani bwite utari umutwererano mu Rwanda nahaje ari kwahungira ariko sinigeze mpamenya sinigeze mpagira n'igisekuru ngo wenda kirahangaha ubwo niba nzi aho sokuru yaguye nkamenya aho data yavukiye nkamenya naho navukiye nkamenya naho nahinduye nicyo kingaragariza ko ndi umukongomani kandi nkaba narafashe ku cyemezo cya perezida Mobutu nahawe carte pour carte citoyen ndongera mpabwa carte pour citoyen ejo bundi ku bwa perezida Kabila mpabwa carte ya vote ariyo carte rurema n'uyu munsi nani ko biri ikingaragariza ko ndi umukongomani mbohoterwa ariko ndahohota nicyo bakomeza bavuga ko ngo leta ya Congo itagakwiye kubishyira u Rwanda ko rufasha umutwe wa M23 ngo kukora abaturage bayo babonye barambiwe kubona bicwa umusubirizo bagafata intwaro ari nabo bera basaba impunzi ziri mu bihugu bitandukanye guhaguruka bagafasha umutwe ukomeje kurwanirira uburenganzira bwabo cyane cyane imfashanyo mbona igomba kubaho ni uko impunzi zose zigomba gutaha zigafatanya nabo baba bari mu kwirwanaho bagasanga nyina ari hafi yabo bagasanga umwana wabo ari hafi yabo urwaniriye amatongo ntacyo wazageraho cyo dukereye ni ugutaha tugasubira iwacu asigaye tugahangana n'abanza ariko turi iwacu uretse impunzi zo mu nkambi y'agateganyo ya Nkamira zaramukiye mu myigaragambyo n'impunzi zo mu nkambi ya Kiziba iherereye mu karere ka Karongi zaramukiye mu myigaragambyo z'amagana ubwicanyi bukomeje gukorwa na leta ya Congo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu aba baturage baravuga ko ubwo bari begereje igihe cy'ihinga bashishikarijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kwitabira gahunda ya tubura kugira ngo bazahabwe imbuto y'ibigori maze basabwa gutanga amafaranga kugira ngo bazabone uko bahabwa iyo mbuto gusa ngo igihe cy'ihinga cyarageze bategereza ko bahabwa imbuto baraheba bituma bahinga imbuto mbi baguze mu masoko maze ntibeza bahura n'ibihombo bikomeye ndetse ngo nayo amafaranga batanze ntibayasubizwa ibintu aba baturage bavuga ko byabagize ingaruka zikomeye ikibazo twagize ni iki nuko baraduhamagaye ngo tuzaje fata kugura imbuto muri tubura turagenda tugeze ku kagari batubaza amafaranga turagatanga ngo bazaduha imbuto z'ibigori
kugeza no kugunda twarikubura twarategereje nta mafaranga tubura ntawe twabonye twabonye n'amafaranga twatanze twarayabuze twarahebye twahinze imbuto twabuze imbuto zidasobanutse kandi tubura tubwiye ngo izatuzana imbuto zisobanutse abaje kutwaka amafaranga batubwiye ngo batatuzana imbuto isobanutse n'abantu bahagarariye Zitanabone no kubonye duhinga n'imbuto zidasobanutse uko byagenze twe twatanze amafaranga muri tubura ariko muri tubura rero dutegereza amafaranga yacu ko twabona imbuto twari tuguze turayibura kandi bari batwatse avance ubwo nayo rero twarayibuze n'ama n'imbuto nayo turayibura mu byukuri tuje kugura n'abacuruzi n'abasherisheri baza kugura bakabigura handi imbuto bayikwese imbizi igipaki twajyaga tukigura 8500 cibiro binga cibiro ni biro bibiri tukakigura 8500 n'abacuruzi ico kibazo na n'umurenge gurabise aba baturage barasaba ubuyobozi ko iki kibazo bwakitaho maze bagasubizwa amafaranga yabo batanze ikindi bagasaba ko mu gihe bijejwe ko bazahabwa imbuto bakajya bazihererwa ku gihe turasaba amafaranga yacu n'imbuto imbuto nziza ngo ubuzata baze batwohereza imbuto ku gihe baze batwohereza imbuto ku gihe gusubiza amafaranga yacu twayihaye kandi kugezana n'ubu ngubu bakaba bataratushimisha kandi akaba bayafite kandi akaba twarayatanze ikibazo hari mwakigejeje se icyo kibazo na n'umurenge gurabise ubuyobozi bw'akarere ka Burera bwavuze ko iki kibazo butari bukizi hagati aho ngo bukaba bugiye kugikurikirana nk'uko bisobanurwa na Mukamana Sorina umuyobozi w'aka karere ka Burera kuba aba baturage bavuga ko batanze amafaranga bizezwa ko bazahabwa imbuto y'ibigori muri gahunda ya tubura ariko bikarangira batayihawe ndetse n'amafaranga batanze ntibayasubizwe ibingo byatumye aba baturage badinira mu mibereho ndetse ngo bikoma mu nkokora n'iterambere ryabo. Gaston Nirembere, BTN TV. Amazi ya wasake mu karere ka Rusizi ni ikibazo gikomeye cyane ashobora kumara ibyumweru bibiri nta n'umutonyi ubonetse mu marobi aha mubona ni mu mpongora hawe isoko ry'amazi ni mu kagari ka Burunga mu murenge wa Gihundwe mu minsi yashizwe umusozi wamanukaga wiyubitse kuri iri soko ryahuriragaho n'utugari turenga dutatu aje mu mvura yaguye ejo bundi ahashize gusa twagize umugisha kuko yaguye ari nijoro kuko yigwa ku manywa abantu bari kwashira ukurikije ukuntu rivomo rivomwa cyane irivomo rya mpongora rivomwa n'imidugudu myinshi rubenga ya mbere hariya karushaririza kanombe kamabuye karora bose ndetse karushaririza inatuwe n'abantu benshi cyane usanga ari ikibazo mbese isoko yamanukiwe n'igikundu iturutse hejuru inkangu nyine y'imvura irazira kundura ikundura ibiti ikundura ibitaka isoko irarengerwa ku buryo n'isoko itagaragaraga abakoresha ivomo bavuga ko bagerageje gukora ibishoboka barahasibura ariko imbaraga zibabananye bakaba basaba leta ko yaza bagafatanya cyane cyane ko muri ibi bice adakunda kugaragara amazi ya wasake ibyumwe rushobora kuba bitatu cyangwa bine nta n'igitonyanga kigaragara muri robine bagatabarwa n'iri soko amazi ya wasake mu karere ka Rusizi ni ikibazo gikomeye cyane ashobora kumara ibyumwe bibiri nta n'umutonyi ubonetse mu marobine kandi ayo marobine ntabwo ari bose bayafite ubwo rero mu byumwe bibiri ntabwo umuntu abatarakenera aba yarakeneye amazi kuko amazi ni isoko y'ubuzima no kwishakira ibisubizo nyine abantu barwanira kuri utu dusoko natwo turi kuduteza ibibazo iri soko rirasaba imbaraga zihagije kugira ngo ribe rifite isuku hakwiye kubaho sensibilisation abayobozi bakasensibiliza abaturage na leta ndetse igashyiramo imbaraga hakabaho uburyo iri soko ryakorwa rikagira isuku nyine n'abaturage twakomeje kwirwanaho dushakisha ukuntu tubona amazi ariko urebye biragoye bityo rero twakoresheje imbaraga nyinshi zo kwishaka nk'igisubizo cyo kuba twabona amazi dukoresha imbaraga zacu twifashishije zishobora kugira icyo zikora kubera ko wenda turabona ayo tunywa ariko umwanda uracyakomeje tukaba twakwiyambaza n'izindi mbaraga zadufasha ku buryo tunywa amazi meza kuko namwe murabireba hari ikiziba kirenze kiri kureka nta naho umuntu yahagarara avoma bityo tukaba dukeneye n'izindi mbaraga zadufasha umunyamabanga nshinga w'ikorwa w'umurenge wa Gihundwe Ngabire Joye avuga ko ikibazo bakizi gusa ngo bitaneze iki cyumweru bazagikemura bifashishije umuganda soko y'abaturage yabafashaga mu kubona amazi
cyane cyane abandi batagira amazi yo mu ngo mu minsi yashize mu mvura imaze iminsi igwa habayeho isuri itwara ubutaka buragenda burengera ya soko uyu munsi rero icyo tubaza kuvuga no kugira abaturage ngo bihangane kuko ibiza byo biza bidateguje ibyo rero birumvikana ko ari ikibazo tugomba kwihutira kugira ngo gikemuke iki kimwe rukigomba kurangira bya cyose kigiye gushyiraho imbaraga z'umuganda Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.